ako si uyu munsi noneho urwagwa turarunywera yemera ariko mfite mushuti wanjye ndaje muhamagaye kuri telefone uyu munsi noneho ndanywera hera ko ibintu byancanze mushuti wanjye ubu ngubu ntiyasizera ubu yagiye kuzivumba wenyine ubwo ari we ndamuzi ariko aramutse yasize yaba yishe amategeko ko amategeko y'akabari ni 3 iyo unyuze ku kabari udasogongeye umukozi icyaha wanyura ku kabari batagukobye aho kabura kabiri banze murebe ntago yasiga umunwa gusa ubwo yasiga akajya cyane ntegereje kabisa bimeze bite wana bimeze fresh bombo clap none se amakuru wowe nijoro naraye nirashemo bwangufu nka bubiri ariko mwana inzoga ari ibintu zigiye kujya zinyoshya n'ibihugu nijoro narashemo bwangufu bubiri takizi basaba happy ndagwanda ya uko nashatse gukubitira cyane waruno washatse kubikora ni wambwira wari bumbwira nanjye nkaza nkagufasha uzi ko nsigaye mbikunda burya se nawe urabikora none se mwana twirengagije do umuhogo muraka ahubwo reka mwere kate tujye kureba wa muvandimwe ugiye kubita imisaya mu gitondo twagiye ariko mwana hari akantu mba nakubwiye niba abandi baramukira mu kazi twe twaramukira tujya kureba aho twasogongera ubwo urabona hari icyo tuzimarira tutarinda ariko ubu nabimbwa gute ubu se nabimbwa gute aya ni make turayamara iyo nawe shaho afite urusenyi ubu ndaje nge ndikopesha ubu urabona bino bintu bizava yenda ugurisha igikapu wawe ese iki gikapu kirimo anga do uzi ikintu kirimo nyikwereka do bombo umva nkubwire we ntabwo bizi mbaza ngo iki gikapu kirimo iki harimo iki umva do bombo clap aka kantu mbana n'ibiraya hano kandi biteza imbere ugusida byose n'izindi ndwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina iyo unywa inzoga ntugakoreshe ugasunika mbana n'ibiraya hano wanyibagije wana uko twibagiwe kujya kunywa ya nzoga wana nakareka tujye kwinywera ubundi niko kazi twatse nk'abasinzi twigere run tuza ngo wanuze wabonye dutuka aradushinyika ukagira ngo nge singira akabari tuza ngo uha amategeko n'utayemera kwa kazungu nabo barenga se muvandi uranyihindutse kumbe nawe ntabwo uri umusinzi tuza sha buri muntu agira inyogoye nanjye niko curuza business yanjye ndaza nkabashuka nkamwe mutagira icyo mukora nkaza nkabatera injuga zabafata uraje uhatembere nka 5 kandi nubyanga ugende ntago ningiye nuko ndi kwaka ntago nakanywereye kwawe waje kwanjye none ngukubita amategeko y'akabari kandi wayagira utayagira amategeko ndahanywera ngaho injira okay niba uje kunywera muri aka kabari kagira amategeko n'inzoga ziri zifitemo byeri soda fanta inkurubindi ikigage umushari inkanika je ntabwo mvuze inkurubindi nakubwiye byeri kare kashavuga umushari wowe urabona wanywa byeri wambwa utangiye kunsuzugura jewe imbwa gusa ongeho n'imoka ifite n'amahembe ubu ahubwo vuga ibyo uvuga reka ngo umushari kuko byeri soda fanta byeri aho ngaho hafi aho we nta nimwe wanywamo ahubwo reka ngusukira agashari k'ijana winywere kuko ariyo mafaranga wakoreye ibyo sona cyavamo byeri tuza n'ubundi mfite icyaka naguhamagara ngo uve ku nzoga uzamubwira nimero nishoboye kubona by'abakiriya bigize nzajya nzinywa nzajya gupimira abakiriya 100 ayanjye nayamazemo wana ibyo se nibi inzoga hangana niko muzitanga kubona ari iki gacika amatwi sha inkwi ibyungwa cyangwa uyinsubize ugakwinginga uko niko twe dutanga inzoga sha ndabona rero wowe twanabanye neza cyane ndabona inkari zije ikaze nyine cyo kunyara usigara undebera ndaje amaye n'ibice ndaje ndakwereka kambanze nkamaremo ubundi tuna twose ndashira mu kanwa Jesus is Lord. Oh my God. Yababo ibi ni ibiki mbona Oh my God. Jesus is Lord.